Muraho neza, nk'ibisanzwe ni Shumbusho Jean guturuka muri Skills Driving and Language School. Icyapa mwakibonye, ni icyapa kituburira, kiri mu buryo bwo ku muhanda biburira. Ishusho ni mpande 3, umuzenguruko ni umutuku, ariko ikirango kimeze nk'aho arimo umutuku, icyatsi ndetse n'umuhondo. Hari icyo bisobanura bindi, gusa ubuso bwo ni umweru. Utwaye imodoka akabona kino cyapa, byagusobanura iki? Ufite kugenda witonze, uteganya ko tugiye kugera ahari ibimenyetso bimurika, traffic lights. Bisobanuye ngo nzatwara imodoka nitonze cyangwa se ngabanije umuvuduko, ntangire kumenya uruhande rw'umuhanda bukoreshe bitewe n'aho ndi kugana. Ibi byapa byo ku muhanda bituburira icyago n'imiterere yacyo mbere y'uko tugeraho. Niyo mpamvu kiri mu bwoko bw'ibyapa ku muhanda bituburira ko tugiye kugera ahari ibimenyetso bimurika. Nitwa Shumbusho Jean, ishuri ni rimwe gusa, ni Skills Driving and Language School. Ushaka kwiga neza amategeko y'umuhanda, gutwara ibinyabiziga, especially ku muntu ushaka kwiga indimi neza, kuziganira cyangwa se kuvuga muri rusange mu ruhame, turagufasha neza. Dukorera Remera mu Giporoso hafi na KFC. Iki cyapa wari ukizi cyangwa washidikanyaga? Twara neza kandi ugereyo amahoro. Menya kandi usoze ku muhanda. Murakoze cyane.